iki kiganiro n'u Rwanda rubereye ese abo muri hose mumeze mutenge ndimana n'undo Jean Paul nkwifuriza kubana natwe muri kino kiganiro aho nzi ko muri buze kuryoherwa kandi muri buze kubana nanjye aho muri buze kuduhamagara kuri 0786865003 iyo niyo nimero muri buze kuduhamagaraho ni ya BTN TV ndetse tukaza kumpa ubutumwa uciye kuri WhatsApp 0725592946 nkuko nabikubwiye ndimana n'undo Jean Paul ikiganiro umaze kukimenyera n'u Rwanda rubereye kiva gikorwa kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru usibye umunsi wo kuwa gatandatu gusa kigatambuka kabiri ku munsi urumva ko wowe aho uri hose ugomba kutazajya ucikanwa tuganira ku bintu byinshi bitandukanye ubuzima bwite bw'igihugu tukaganira n'abatumirwa bagiye batandukanye ariko by'umwihariko tureba kuri sije cyangwa se tureba ku matopic cyangwa se tureba ku nsanganyamatsiko zifitiye umuturage akamaro aho umuturage koko agomba kugira ishuri kwiga byose biciye mu kiganiro u Rwanda rubereye rero tugenda tubageraho muri ndetse tuzagenda tubageraho mu giturage aho ngaho mu midugudu aho mugiye muri hose ku buryo tuzagenda tuganira namwe ndetse mukagenda mugaragaza ibitekerezo n'ibikorwa mukora aho ngaho muri rusange ese wowe waba uri mu kahe karere waba uri mu majyaruguru amajyepfo burengerazuba iburasirazuba kiganiro u Rwanda rubereye cyashyiriweho wowe kandi nshimira cyane kipe technique irimo kudufasha muri kino kiganiro kugira ngo turusheho kugenda kigende kibageraho yaba bari ku buhanga bw'ibyuma yaba bari kuri kamera mwese rero no umwanya wanyu n'uruhare rwanyu kugira ngo turusheho kugenda twese tunogerwa muri kino kiganiro tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye turi kumwe na Perfect nkuko mwahise mubibona nkushimira cyane Eric Perfect ni amashyiga afite brand nyarwanda ariko by'umwihariko ari kuri yanditse mu cyongereza ni Perfect ariko ni brand nyarwanda by'umwihariko ni brand nyarwanda ino Perfect nimba ushaka kubaho gisirimu koko wumve ko ari wowe umuntu wa mbere ugomba gukoresha ishyiga rya Perfect nimba ushaka kugira intoki rwose ziri smooth cyangwa se intoki zikeya atari kuvuga ngo uri gutobanga amakara koresha Perfect kubera ko Perfect irahari kugira ngo ikugire umusirimu igusirimure bari guhana rero irishyiga bari guhana n'icupa rya gaze ry'ibiro 12 nkuko ubibona bakariguhana n'umugozi wa metero 2 ndetse na regulator igufasha kugira ngo gaze ize mu buryo mu ngano koko ikenewe rero Perfect bakora hano muri quartier commerciale imbere yahoze Hellophone bakagwa n'impano ya kabiriti kare kabiriti ntabwo gacanisha iryo kuri iryo shyiga ryawe ahubwo mu gihe umuriro ukuburanya cyangwa se mu gihe umuriro ubuze uragakoresha kakaba kakumurikira ndetse ukawacana buje cyangwa se itado waryo tuzi ko twagiye tubirenga ibyo byari bya kera ntago tugikeneye gucana amazutu cyangwa se petroli ahubwo birakoreshwa mu bindi rero Perfect tuba turi muri kino kiganiro n'abafatanyabikorwa bacu tubabwira ngo muraza kubona amanimero mushobora kubahamagara aho muri hose mu gihugu nuko Perfect bigomba kuba yabagezaho ibicuruzwa byabo ndetse ushobora no kuba wabahagararira ariko noneho tuba turi kumwe nanone na Best of Rwanda in Marketing Limited. Best of Rwanda in Marketing Limited ni company nyarwanda ikorera mu Rwanda by'umwihariko ifite ingamba zo kugira ngo ibicuruzwa cyangwa se made in Rwanda yamamare ku isi hose bitewe n'uburyo kinayo ubwayo yafashe iyambere kugira ngo ibyamamaze mu buryo bw'ikoranabuhanga ndetse igende ifata ibicuruzwa mu Rwanda byose bikorera marketing hifashishijwe platforms zigiye zitandukanye harimo amateleviziyo amadesign agiye atandukanye babategura kandi ikintu bita ibiganiro cyangwa se inama babafasha gutegura inama no kuziyobora nimba ufite abantu mpuzamahanga cyangwa se ufite inama mpuzamahanga abo ngabo barahari kugira ngo bafashe kwitegura bayikorera protocol ndetse babashe kugenda bakwerekana igiki gikenewe kugira ngo koko inama yawe izagende neza reka rero dusabe kubanga bw'ibyuma tubanze tubamamariza mu buryo bucurangitse noneho mukanye tuze kugaruka mbabwira abatumirwa turi kumwe ni bande turabanza dufata akaruko gatoya tugaruke n'abatumirwa bacu mbega kuva mu bwiza ujya mu bundi noneho twabazaniye brand nyarwanda aya ni amashyiga ya Perfect amashyiga ari mu byiciro bitandukanye ku giciro kibereye buri wese kandi kuri promotion abanyarwanda tumaze kumenya ibyiza tandukana na babandi baguha ibitaramba igisubizo n'aya mashyiga ya gazi ya Perfect nawe haranira kubaho neza mu buzima bwa gisirimu kandi udahenzwe urengera ibidukikije amashyiga ya Perfect tuyaguhana n'icupa rya gazi ry'ibiro 12 umugozi wa metero 2 ndetse n'akuma gapima ingano ya gazi ikoreshwa mu gihe cyo guteka tuguhana kandi n'impano ya kabiriti utasanga ahandi dukorera mu mujyi rwagati duteganya n'ahahoze Hellophone abari mu ntara namwe kandi
ntitwabibagiwe. Mukeneye ibindi bisobanuro mwahamagara 0788 211 360 cyangwa 0788 04 77 83 cyangwa ukanaduhamagara kuri 0786 10 69 81. Perfect. Let's make it reality. I'm the one for you, baby, but you can take your time. Best of Rwanda and Marketing Limited, company nyarwanda yihaye intego yo gukorana na ba rwiyemezamirimo bakuru, abato n'abaciriritse mu kubafasha kumenyekanisha ibyabo, ndetse turi hano ngo tugushakire abakiriya bakugana aho waba uri hose. Tugukorera kandi filime documentaire, tugufasha gutegura ubukwe, ibirori bitandukanye, inama, kuzitegura no kuziyobora. Ikiyongereyeho nuko tugukorera live streaming ku mbuga zitandukanye, YouTube na Facebook, mu rwego rwo kubaka u Rwanda twifuza. Kandi uturere n'ibigo bya leta twihaye intego yo gufatanya namwe mu kurushaho kwesa no kugaragaza imihigo, yewe n'abanyamahanga bajye baza kutwigiraho. Ku bindi bisobanuro muduhamagare tubakire na yombi kuri 0788 36 93 20 cyangwa 0788 30 35 16. BRIM Limited, Rwandan products all over the world. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Yeah, maze ndarirara amajoro arisukiranya, iminsi irashira indi iratanga utegereje. Reka nkwereka ababyeyi maze baduha umugisha twibanire. Yeah, yeah, Ikiganiro cyacu, ikiganiro n'u Rwanda rubereye, by'umwihariko turi mu kiganiro uyu munsi tugiye kureba ese ubuzima ni gute bugomba kwitabwaho. Ariko kugira ngo ubuzima bugomba kwitabwaho, ugomba no kugira ikintu kikwishingira, cyangwa se ukagira company kwishingira, cyangwa se ukagira, navuga ko ari ukwiteganyiriza. Kandi kwiteganyiriza burya nawe ubwawe biba bigomba kukugirira akamaro mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ariko sowe umushoferi noneho bimeze gute? Ni ibintu byinshi nkubiciye muri kino kiganiro cyo kuri uno munsi. Kuri uno munsi rero ndi kumwe na Uwamurera Victoire, akaba ashinzwe ubucuruzi muri Prime Insurance cyangwa Prime Life Insurance Company. Turi kumwe kandi na Shaste Mahirwe, akaba ari CEO wa Driver Emergency Fund. Abo nibo bantu bagiye kudufasha uyu munsi kuza kureba ese koko ubuzima bwacu ni gute tugomba kubuteganyiriza kugira ngo turusheho kwishingirwa no kwishingana no kwishinganisha, ndetse tuze kugira ibibazo byinshi tubibuze kugenda tubabaza. Tugiye kuganira ku cyitwa nkunganire, cyangwa se ubwishingizi bwitwa nkunganire. Rero haba hari produit nyinshi, ariko none no munsi reka duhitemo kuvuga kuri iyi ngiyi kugira ngo nawe ubwawe ubashe kugira byinshi ubuze kumenya, ndetse ubashe kumva ese ni hehe ugomba kungukira nimba urimo kwishinganisha. Reka rero abatumirwa banjye baha ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Twatangira, reka genda burya niyo igomba kujya abagabo rigiye duhora imbere, kandi turimo kwitegura umunsi w'abagore by'umwihariko. Reka tubanzirize ku mugore aba ari we duha umwanya babashe kumva iryo jwi bwa mbere. Yego, murakoze cyane. Njye nitwa Uwamurera Victoire, nk'uko mumaze kubivuga, nkaba ashinzwe ubucuruzi muri sosiyete ya Prime Life. Prime Life rero ni sosiyete y'ubwishingizi. Sosiyete y'ubwishingizi navuga ko ari sosiyete y'ubwishingizi nyarwanda 100%. Abayishyizeho ni abanyarwanda 100%. Ni amafaranga aguma mu Rwanda, dukorera abanyarwanda, duteza imbere abanyarwanda. Turabivuganaho mu buryo burambuye. Shaste, umwanya ni wawe. Nanjye nk'uko rubivuze, nitwa Shaste Mahirwe, akaba ari njye umuyobozi w'ikigo Driver Emergency Fund. Tukaba dufatanyije n'abandi banyamuryango, ariko twishimiye gukorana na Prime nk'uko life insurance nk'uko turi bugende tubisobanura.
Shaste na Wamurera tubaye ikaze mu kiganiro. murakoze cyane. Nk'uko abanyarwanda barimo kugenda babibona ku nsanganyamatsiko dufite kuri uno munsi tugiye kugenda tuganira ku cyitwa ubwishingizi bwa nkunganire. Ku nsanganyamatsiko barimo kugenda babibona aho turimo kugenda tugiye kuganira ese ubu bwishingizi bumeze gute, kubera icyo umunsi twahisemo gukoresha ubwishingizi. Tuzi ko leta y'u Rwanda ihora idushakira ibyiza byinshi, ariko none igihe kirageze nimba tuvuga kwizigama noneho n'ubuzima bwacu tubashe kubuteganyiriza ndetse tubashe no kubwishinganisha, kubera ko burya iyo utishinganishije ufite navuga ko uburi mu gihombo. Reka dutangirane nawe Wamurera abanza dusobanura ubundi Prime Life Insurance ikora iki, nkuko yari amaze kubikomozaho gato, noneho tuze kuruza kuri iyo produit aho na Shaste ari buze gukomeza tubwire se abanza nanone tubwire icyo kigega kumva ngo abashoferi iki nimba dukoma urutyo dukomeye n'ingasire. Umushoferi ahora kuri tangente niko nabyita, ahora ari yicaye kuri vola, abagomba kwishingana, abafite risque nyinshi. Umwanya nuhaye. Prime Life nge nimwe nkora, ariko ubundi Prime ni ngari kuko igizwe na sosiyete ebyiri zitandukanye. Hari Prime Insurance ishinzwe ubwishingizi ubungubu rusange, harimo ubw'imodoka, harimo mbese ubwishingizi burebana n'ibintu byose, ibinyabiziga, abagenda mu ndege, abubaka amazu, abafite amabanki, amafaranga, birebana n'ubwishingizi bwa aribwo bwose. Hanyuma ngewe iyo nkorera ni Prime Life. Prime Life harimo nyine life bivuga ubuzima, ni sosiyete ishinzwe ubwishingizi burebana n'ubuzima bw'umuntu ubwo aribwo bwose. Tukaba rero tugira serivisi nyinshi zirebana n'ubwo bwishingizi zitandukanye. Wenda muri make nababwiraho, tugira ubwishingizi ushobora gushinganisha abana mu mashuri y'abana, tugira ubwishingizi ushobora mbese ugateganya hakiri kare umwana umubyara cyangwa se utaranamubyara, ugateganya hakiri kare umwana yazigate ukamufatira ubwishingizi muri Prime Life. Tugira ubwishingizi nkamwe abakozi mukora hano, utekereza uti ko ndi umusore nkaba nkorera amafaranga, ninsaza bizagenda gute? Yego turabizi ko twese tugira ubwishingizi badufatiramo bwa leta bwitwa RSSB, ariko icyagaragaye nuko RSSB idahagije cyane kugira ngo umuntu abeho neza mu masaziro ye. Rero hakiri kare ushobora guteganya n'iki kizunganira RSSB, noneho tukanareba ba bantu batagira se umushahara kugira ngo RSSB ibizabafashe bo bazasaza bate, cyane cyane abikorera nabwo turabugira. Tugira ubwishingizi bw'abakozi, nka hano mukora mu kigo mukaba mwavuga muti igihe tukiri mu kigo turakorera amafaranga, ariko se umunsi umuntu yabuze akazi azabigenza ate? Azaherekezwa n'iki mu gushaka kandi kazi? Ukaba nabyo wabiteganyiriza muri groupe mu kigo nk'uko mumeze. Tugira n'ubwishingizi ku giti cy'umuntu wizigamira, cyangwa se ukareba uti dufite risiki zinizi, nkora iki kugira ngo mbiteganye hakiri kare, nabwo turabugira. Ariko ngarutse gato kuri ubu ngubu twaje kuganiraho bwitwa nkunganire, n'ubwishingizi twatekerejeho mu gihe kitari kera dufatanyije na mugenzi wanjye uri hano uze kubabwira uburyo twafatanyije, ariko twabutekerejeho mu rwego rwo kuva mu bishaje. Ubundi twafataga serivisi runaka twebwe tukayitekerereza, tukayishyira abantu, tukayishyira umuntu mukuru, umuntu muto, ukora udakora, tukabaha serivisi zimwe. Ariko aho bigeze ubu ngubu muri Prime ni udushya gusa, ntabwo tugikora muri ubwo buryo bwa kera, ahubwo turagenda tukareba turagenda tukareba itsiko ry'abantu, itsinda ry'abantu runaka, aba bantu bakeneye iki, bafite ibihe bibazo, noneho duhereye aho ngaho tugahita tubakorera produit cyangwa se tukabashakira serivisi ishobora kubabera igisubizo cya bya bibazo twabasanganye. Ni muri urwo rwego rero nkunganire yaje mu bashoferi, tubitekerezaho, dufatanya n'uyu mugabo witwa Shaste ukuri ikigega nawe kireba iby'abashoferi, turabitekereza tuti ni iki twakorera abashoferi, nibwo havuyemo iyi serivisi twankunganire. Nkunganire ni ijambo rikunda gukoreshwa ahantu henshi. Shaste banza wenda tumaze kumenya Prime Life Insurance by'umwihariko icyo ari cyo, banza tubwire driver emergency fund ni iki ubundi?
ubundi akenshi mu Rwanda tumenyera icyo bita ibigega cyangwa fund. No kuvuga ngo ni ahantu umuntu ashobora gushyira amafaranga ye ariko nyuma y'igihe akazamubyarira wenda inyungu atari mu bifatika gusa, wenda no muri serivisi ashobora gukina mu mibereho ya buri munsi. No kuvuga ngo mu bijyaniranye na driver emergency fund ni igitekerezo cyaje kugira ngo habeho ubwunganizi ku muntu waba uri muri serivisi runaka, ariko cyane cyane twibanze ku muntu bari muri transport. Ni ukuvuga ngo abantu bakora ibintu bijyaniranye no gutwara abantu, kuvuga ngo abantu n'ibintu, abashoferi. Impamvu icyo kigega cyatekerejwe kugira ngo gikorane n'izindi nzego zitandukanye hagamije kureba ibibazo biri mu bashoferi, byatumye twibaza ati niki twakora kugira ngo dutange umusanzu runaka kuri wa mushoferi, nawe uri ruzinduke mu gitondo agiye mu kazi ariko nagira ibintu ahuriramo nabyo tugerageze kumufasha. Ijambo nkunganire nk'uko umuyobozi ushinzwe ubucuruzi muri Prime Live ari buze kubisobanura neza, natwe nanjye mufashije. Bivuga ngo habayeho uburyo bwo kuvuga ngo uyu mushoferi twamwunganira iki, nitumara kumwunganira mu mibereho ya buri munsi y'akazi, icyo ari bukenere n'iki kugira ngo tukimufashe akomeze ka kazi ke ka buri munsi. So niyo mpamvu hatekerejweho icyo kigega kugira ngo imimerere iyo ari yose azajya ahura nayo hajye habaho uburyo kugira ngo natugana tubashe kuba twamubera bamwe mu bunganizi cyangwa muri mufashe muri serivisi runaka, twakorana n'amabanki cyangwa ibindi bigo cyangwa n'ibigo bakorera bya transport, ariko umushoferi nawe aze kugira ijambo abashe kuba yagira icyo ageraho. Wenda mbaye nkusobanuraho gato nuko muri Driver Emergency Fund tugira nk'ibyo twita capacity building, tukagira ibyo bita advocacy, tukagira ibyo bita legal support, izo na mutuality plan. Iyo mutuality plan niyizamo iyi insurance bita nkunganire nk'uko turi buze kwisobanura. Mu magambo make nuko Driver Emergency Fund yabayeho kugira ngo ibashe kuba yafasha wa mushoferi ufite imimerere runaka itandukanye, noneho tumufashe muri serivisi z'akazi ke ka buri munsi. Ese wenda tukiri kuri kino kigega muri rusange, mu Rwanda hose kirahakorera cyangwa gikorera i Kigali gusa? Kubera ko hari igihe usanga ibyiza biza ku banyakigali, abanyacyaro nkatwe ntitubashe kubigeraho. Yego, no kuvuga ngo burya bajya bakunda no kuvuga ngo nta mwana ukura ngo yiteze ingobyi. No kuvuga ngo gutangira inaha muri Kigali nuko twarebye reka dukorane n'abashoferi bari inaha, tubifashwemo n'ibindi bigo bitandukanye, amabanki n'iki kigo cya Prime Life Insurance cyemeye gushyigikira iyo product kugira ngo kicuruze. Noneho igihe byari kubaho muri Kigali hakabaho umusaruro, niko hari kugenda haba n'abandi branch atandukanye mu tundi turere no mu zindi ntara. Ariko bishatse kuvuga ngo abantu bazakenera serivisi twiteguye kuzabasanga kugira ngo tubafashe, kuko hari ibintu byinshi dushobora kuza kuvuga wenda dushobora gukorana, ariko cyane cyane uyu munsi twagira ngo twibande kuri iyo product ya insurance bita nkunganire. Reka nsubize umwanya Madame Wamurera, noneho turebe koko ino nkunganire nka Prime Life by'umwihariko no nkunganire ije gute, ireme kugira ngo uriya mushoferi uri hariya noneho ni igike arimo kwizezwa, ni gute agiye gufashwa kugira ngo koko ubu bwunganizi burusheho kugenda bumutegurira ejo hazaza heza. Murakoze. Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Dusubiye no kuri iryo zina nkunganire, ni ukuvuga ngo kugira ngo wunganire umuntu nuko nawe haba ari icyo yakoze, uragikoze ni igihagije, ukeneye ubwunganizi. Ni ukuvuga ngo natwe twararebye rero tureba abashoferi bose muri rusange ni ibihe bibazo bafite, ni iki bakeneye kunganirwaho, ni iki se bo bakora kugira ngo bashobore kunganirwa. Mu byo rero twabonye abashoferi bakunda guhura nabyo cyane ni impanuka nyine. Urumva abashoferi bahora mu muhanda, bahora kuri vola, ikintu cya mbere bahura nacyo ni impanuka. Kandi abashoferi ni ubwoko bwinshi. Hari abashoferi ba moto baba bikorera cyangwa se bakorera aba boss, hari abashoferi b'amataxi voiture nabo muri urwo rwego bikorera cyangwa bakorera boss babo, hari abashoferi batwara imodoka nini z'amakampani bagira umushahara buri kwezi. Ni ibibazo bitandukanye n'ubushobozi bwabo bukaba butandukanye. Twararebye rero dusanga hejuru y'impanuka bagira impanuka. Muri izo mpanuka habamo ibintu, ashobora kuvukamo ibintu bitatu. Ashobora gukomereka, cyangwa akavunika, ashobora kwitaba Imana, cyangwa se ashobora gukomeretsa uwo yari afite cyangwa se n'uwo yari afite akitaba Imana. Muri ibyo bibazo rero byose bimuhuriraho icyarimwe, abakeneye nyine inkunga, abakeneye kugira icyo akora kugira ngo ubuzima bukomeze.
niyo akoze accident agakomereka agomba kujya kwa muganga. Hari igihe biba bikabije wa mushoferi akajya no mu bitaro. None se niba wa mumotari ari we ukoze iyo mpanuka akaba agiye mu bitaro kandi akaba arya uko yakoze cyagiye ari mu bitaro abaye wandi, wa muryango se we yarakuriye ubaye wandi, yazanaga ibirayi n'ubwo bavuye mu kazi none yagiye mu bitaro. Aho twasanze hari ikibazo kuko mbere yuko tubikora twaganiriye nabo. Ubwo tuhita tuvuga ngo umushoferi niba akoze iyo mpanuka ntabwo twagarukiye gusa ku mumotari kuko n'abandi bigiye hejuru nabo twasanze ari ikibazo, kugemura amatike, ibiryo, mbese ni ibindi bibazo biba bije mu muryango bitateganijwe. Noneho tuvuga tuti umushoferi uwo ari we wese uzajya ujya mu bitaro akatindamo kuva ku minsi 5 kuzamura hari icyo tuzajya tumugenera. Ubwo turongera tujya kuri wa wundi yavunitse, ntiyapfuye ariko yavunitse, ari buze hejuru yo gutinda mu bitaro agiye noneho no gukenera kubaho ko atabagaho. Muri cya gihe se niba yavunitse ukuguru cyangwa ukuboko akirimo tije akaba atashobora noneho kujya mu kazi ategereje gukira, bwo abaye hati. Nabwo tugena ngo ubumuga butari bwa bundi bwa burundu nabwo ndaje mbugeraho bw'igice runaka. Niba avunitse ukuboko, niba avunitse ukuguru, bikaba bimufasha akanya kugira ngo asubire mu kazi, nabwo tugira ikintu tumugenera. Nanone dusubira kuri wa wundi noneho witabye Imana. Umushoferi iyo yitabye Imana, niba yaratunze famiye ikaba yabagaho kubera we, ya famiye ifite ibibazo bibiri. Ifite ibibazo byo kuza gusimbura icyabatungaga kugira ngo babone ikibatunga kuko kibahaga nyine yitabye Imana. None ifite n'ikibazo cyo kujya gushyingurira umuntu witabye Imana. Ubwo rero harimo ibintu bibiri, harimo amafaranga yo gushyingura, hakabamo n'amafaranga yo guha umuryango kugira ngo umuryango urebe ikindi kintu wakora bazabone wa mugati wavaga kuri wa mushahara cyangwa se kuri ka kazi ka wa mushoferi. Fashe urugero wenda kugira ngo tubyumve, kubera ko twabonye nyine bari mu byiciro bitandukanye, twabakize natwe ku bushobozi butandukanye. Ibyiciro by'ubudehe? Oya, ibyiciro by'ubushobozi bwo kubaho. Niba tuvuge uri umumotari ntabwo uribona amafaranga nk'ay'umuntu utwara kwasiteri abona. Niba uri umuntu ukora taxi voiture, abenshi bakora n'izitari izabo, uragira yuverisa kwa boss ugira ijyana mu rugo, ntago ari kimwe na wundi utwara rwa rubisi runini uhembwa amafaranga ku kwezi ahoraho. Niho ntago ari ibyiciro by'ubudehe, n'ibyo byiciro by'ubushobozi aba ariko tubyita ibyiciro by'imirimo bakora. Ibyiciro by'ubushobozi mu mirimo bakora. Twararebye rero dufashe urugero tukavuga tuti reka dufate umumotari twararebye dusanga tutamugoye, tumusabye amafaranga 100 ku munsi, 100 igiceri cy'100 ku munsi, dushobora gukuramo bya bindi twavugaga. No kuvanga 100 ku munsi ni 3,000 ku kwezi. Biriya 3,000 ku kwezi ni rwo ruhare rwe. Noneho twebwe nkunganire rero twungana iki bigenze biti. Dufashe rero wa mushoferi utanga 3,000 mu kwezi. Ubwo ndagira ngo nze kufatikanya na Shase kuko nk'abantu bafite ikigega cyita ku bashoferi ni umushinga twakoreye hamwe. Twarawiganye, turicara tureba dukurikije ibyo abashoferi bakeneye, ese niki twakora kugira ngo tubafashe. Bamwe tuganira n'abashoferi baduha ibitekerezo. Uriya muntu rero utanga 3,000 mu kwezi, ni ukuvuga dushaka kumufasha kuri bya bintu byose navuze. Aramutse arwaye akajya mu bitaro duhereye ku minsi 5 kuzamura, kuko hari igihe ukomereka ukagenda ngo barebe uko bimeze, ejo mu gitondo gataha gasura mu kazi. Twarabaje batubwira bati iyo umuntu atangiye kumara icyumweru mu bitaro ibibazo bibaye ibibazo, turavuga tutera umuntu niba agejeje ku minsi 5 no kuzamura, reka tumuhe 50,000. 50 ntago ibyo duhaye wa wundi, ni ibyo duhaye umugore do ku rugo bashobore bagiye kubona itike bagemure n'ibiryo byo kugemura. Ni inkunga ntoya ariko ubusabusa buta ubusagusa niko bajya bavuga mu Kinyarwanda. Noneho uriya mushoferi aramutse yamanuka yakoze yahitanye undi muntu yari afite, byo noneho bibabaye ibibazo. Ni ukuvuga ngo akenshi baranafungwa, niba bamufunze rwa rugo rwe rubaye ikibazo kandi ari bukeneye noneho n'umuntu umwunganira mu mategeko. Ese y'amafaranga arayakura hehe?
ko yabonaga buri munsi akoze none akaba none hagize impanuka ageze kuba arwaye ageze kuba impanuka yitanye umuntu arabigenza gute mu kumwunganira kugira ngo amategeko azabone umwavu kumufasha abone uko abigenda twamugeneye twararebye dusanga akenshi abavoka ni 500 abantu babishyura we rero ntabwo twamugeneye 500 shatse twamugeneye kuri moto twamugeneye 500 ibihumbi 600 ibihumbi 600 yego nubwo bwose duha bitatu ariko niyagira cya kibazo hakagira umuntu ugwa muri ya mpanuka turamu ibihumbi 600 harimo ayo kwifashisha ku mategeko n'aya matike azagendamo n'ibiki byose yego icyo ni icyiciro cya mbere yagiye mu bitaro twamufashije niba hari umuntu waguye mu mpanuka turamufashije mu mategeko ariko se wa mushoferi we niba yitabye Imana n'urugero biragenda bite uriya mushoferi nitaba Imana hari ibintu bibiri turi bukore hari amafaranga yo gutabara aka kanya kuko umugore we ari buhure n'ikibazo murabizi ko i Kigali noneho kugira ngo umuntu ashyingure umuntu we ni ibintu bigoye cyane ni ibintu bisaba amafaranga menshi natwe twagiye hagati na hagati tureba amafaranga yafasha kugira ngo umuntu ashyingurwe mu cyubahiro twamugeneye amafaranga miliyoni 700 uriya mushoferi utanga 3,000 700 yo kugira ngo umuryango ndi gushyingura harimo ibintu bibiri harimo gushyingura no kuza gutabara umuryango niho nshaka kugira ngo dusobanure neza kumushyingura uriya twamugeneye 500 yo gutabara kugira ngo bashyingura ako kanya ayo ngo tuyatanga ako kanya impanuka ikiba akitaba Imana akitaba Imana umuntu araza agahita atwara amafaranga kuko nayo gutabara yego noneho ibindi bikazaza nyuma yego ibindi byo muri dosiye bizaza nyuma noneho nyuma rero azatuzanira hari agakarite tugira duha umunyamuryango wacu kameze gatya aka gakarite nakerekana umuntu wafashe nkunganire hariho icyo yishyura hariho n'ibyo yishyurwa tutiriwe tujya muri bya bintu binini ubundi urabizi mu bwishingizi twageraga ibintu by'amakontra impapuro 10 amakondisiyo amategeko ibyo oya nk'abantu icyiciro runaka kidakeneye kumenya ibyo bintu byinshi by'amategeko twaraborohereje agenda na kano gakarite kuko impanuka ntiteguza aho izabera hose n'umuntu uzaza kumutabara azakora mubone kano gakarite ahita amenya ko yari afite ubwishingizi muri Prime noneho ahera ko amufasha ubwo 500 nibirangira n'ibyo gutabara noneho haje wa mudamu we umudamu kasigaye ubusa se we biragenda gute twese turumvikana yuko nta kiguzi cy'umuntu cyubaho ariko twaravuze ngo dufashe 700 tugabiha wa mudamu uriya mudamu niba ari umuntu uzi gukora arashobora kujya mu isoko akagura ikibanza yego agura ikibanza arangure akore kuko byaragaragaye ko n'aba badamu bavuye mu muhanda bakajya mu masoko batangije 1,200 ariko bameze neza mu gitondo nahoze mbona ikiganiro bavuga ukuntu bameze neza turatekereza tuturere uriya mudamu nawe tumuhaye 700 akajya aho mu isoko akagura ikibanza agacuruza yashobora gutunga babana ibyo byose bikaba bivuye muri ya mafaranga 1000 gusa bitatu ntago rero twagarukiyeho hari akandi kamwe tukira aho ngaho gato mu 3,000 havuyemo 500 byo gutabara havuyemo 700 byo gufasha umuryango 700 byo gufasha umuryango 50 byo mu gihe warwaye uri mu bitaro urengeje iminsi 5 noneho havuyemo n'700 bihabwa umuryango biracyakomeza ntabwo ari ibyo gusa ahubwo twaranarebye dusanga bari abashoferi ntabwo ari abaseribateri gusa harimo n'abafite imiryango harimo abafite umugore harimo abafite abana none se wa muntu we wa mushoferi wacu yagize ibyago agapfusha umwe mu bagize umuryango abigenza gute twasanze nanone bimugora kandi turashaka kumufasha mu buzima bwe bwose ni ukuvuga ngo napfusha nanone umuntu umwe mu bagize umuryango wiwe turamuha amafaranga 500 umudamu we aramutse yitabye Imana twamuha 500 umwe mu bana cyokora tugarukira ku bana 3 n'ubundi tuzi ko ubu umuntu uzabyara umwana wa kane azamusorera ashyiramo iyo afite abarenze ashyiramo bashaka cyane cyane abato kuko nibo baba bafite risk yo bakiye batoya tukamuha 400 ibyo byose bigendera kuri ya mafaranga
urumva rero koko ni nkunganire arikora aho ashaka cya giceri cy'ijana ku munsi ariko niyagira ikibazo ntabwo bagenzi be azongera kubasiteresa nimukotize nimugire gute twagize ikibazo abaturanyi itadoba peteroli oya nkunganire ikemura ibyo bibazo byose murakoze. Shaste ndumva abashoferi mwabatekereje ahubwo nimugire mutekereze no mu bindi byiciro kubera ko ndumva umushoferi wenda kuri ubu ngubu ashobora kuba adafite amahirwe yo kuba dukurikirana muri kano kanya ariko araza kugira amahirwe yo kudukurikirana none ndetse bashobora no kuzajya bakibona kuri YouTube kubera ko dufite amacano menshi ibi biganiro bizajya bigenda bicaho. Shaste kuki mwatekereje ibi bintu cyane? Impamvu nuko mu buzima busanzwe nubwo duharanirwa tugaterwa inkunga yo kwigira ariko abanyarwanda bagira umuco wo kunganirana wo gufashanya muri kamere yabo ni nacyo kintu tushimira bamwe muri bo. Ni ukuvuga ngo ibijyanye ni produit yitwa nkunganire ubwishingizi nuko twarebye dusanga nibyo abantu bakeneye. Twavuze ko buri ibigo bya assurance haba hari akarusho Prime rero ifite akarusho karenze ibindi bigo bya assurance kuko urumva yiyemeje kujya ireba ibintu bikenewe mu bakiriya. Ni ukuvuga bivuga ati iki kintu kirakenewe reka tugihe abakiriya kugira ngo tubafashe ngira ngo ni nacyo bita ubwishingizi. Nkunganire yaje ikenewe kubera ko wenda nguhe nk'urugero yahoze avuga kuri moto ariko inkubu ntanze nk'urugero nko kuri ku mamodoka wenda hari iyo twita ngo rudasumbwa twagiye tuziha n'amazina kugira ngo ziryohe. Hari iyo bita moto n'inganzo, amavatire bayita karisimbi, naho kwasiteri yitwa muhabura, naho amamodoka manini cyangwa amakamyo yitwa rudasumbwa. Numva nyine ibintu birimo documentaire ziryoshye. None tuvuge nk'iyo bita rudasumbwa. Rudasumbwa ni ukuvuga ngo iyo habayeho habayeho impanuka igatuma hari umuntu uhitanwa n'iyo mpanuka ariko umushoferi abigizemo uruhare yego yakoze ikosa ariko nawe ni umuntu yazindutse mu gitondo agiye mu kazi nk'abandi ntabwo uzinduka agiye kugira ngo akore impanuka ariko ibyo nibyo niba bimugwiririye habeho ubwo bwunganizi habeho ya mafaranga ho tumuha 700 ntabwo ari 600 kuba imodoka ho dutanga 700 iyo mu bwunganizi mu mategeko. Icyo impamvu kibaho twashatse impamvu bita binahura na driver emergency fund hamwe na primary insurance twashatse kugira ngo nihazajya habaho n'icyo kintu cy'uko umushoferi yakoze impanuka igahitana umuntu tumukorera icyo twakita nka capacity building tumuzamurira imyumvire nubwo dushobora kuzanamo icyo twakita nka legal support amategeko hazemo ubwunganizi mu mategeko tumuryameho tuvuga ati uyu muntu yari yazindutse mu gitondo nukuri ntabwo yari yazindutse agiye kugonga abantu ni ibyamugwiririye ariko niba habaye icyo kintu cyuko turi bumufashe inzego zibishinzwe zikurikirana iyo dosiye ibintu birangire nkuko byateganyijwe ariko habeho kugira ngo nawe tumwereke ko ari umuntu yego yakoze amakosa ayahanirwe ariko tumubungabungire umukorere counseling yego noneho icyo kintu bita legal support habeho uko kumukurikiranira niba dufite urwego rw'abavoka dukorana nabo niba ari cabinet bakurikirana iyo dosiye kugeza igira ibuze kubirangiye byafata ukwezi byafata amezi 2 ariko niba na ngombwa tumushyikiriza umukoresha tumubwira tubyabyize uyu muntu asubiye mu kazi kuko nawe ni umuntu yakoze amakosa yego ariko ni umuntu ngira ngo hari igihe nigeze kuba ndi mu nama Nyabugogo yahuje ubuyobozi bw'igihugu n'abashoferi bavuga ko hari igihe cyari kugera tukajya bahabwa amakarita uburyo umuntu ukoze ikosa mu muhanda wenda bamukuraho amanota 10 gutyo none se mutekereza niba iki kigega cyangwa primary insurance igamije kugira ngo irebe ubuzima bw'abashoferi hari igihe umuntu yajya akora ayo makosa ariko natwe ntidukomeze kwihanganira ibyo bintu agenda akora mu muhanda nubwo atari twe dushinzwe guhana abantu bari mu muhanda ariko urumva bita biduha ishusho yo kuvuga ati uyu muntu turamutse tunakoranye muri iki kigega cyangwa mu zindi serivisi azifuza nyuma yaho ese wakorana n'umuntu ukora amakosa menshi mu muhanda ubwo rero harabanza hakaba icyo kintu twita legal support hagakurikiraho n'icyo twita capacity building tukamufasha tukamwegera tukamubwira ati humura nubwo wakoze amakosa mu muhanda bitwara gutya duteganya no kuzara tuganira n'ibyo bigo kugira ngo babaduhe tubigishe tubasobanurire akamaro k'umuhanda nubwo biri mu nshingano ya polisi ariko habeho icyo kintu cyo kumva ko umwuga ari uwabo bawukore neza nk'iyo rudasumbwa urumva tumuha 700 muri ubwo bwunganizi ariko abaye atakiriho agapfa nk'umushoferi umudamu waraza tumukubite 1,100,000 by'impozamarira urumva wa wundi yari 700 ariko 2,200,000 kuri wa wundi 2,200,000 umwe abantu badukurikiye bafite byinshi byo kumenya kandi bafite urumva hari igihe umuntu
tuvuge nk'ibi mwabishyizeho yego ariko abanyarwanda koko ni akamaro ni akawe. Niyo mpamvu njye nari ndimo ndavuga ni ahubwo mugire mutekereze no ku bandi bantu batari abashoferi gusa, kubera ko urumva ni ibintu biryoshye, ni ibintu buri wese ashobora kumva. Kwiteganyiriza ni ibintu buri wese ashobora kugiramo uruhare kandi atari ibintu bigoye cyane, kuko 3,000 kubyigomwa mu kwezi buri kwezi ukamenya ngo ndabyishyura ntabwo ari ikintu cyaba kigoye cyane. Wenda mpise nkusubiza gatoya, ntabwo ariho tugarukiye, nta nubwo aribo bonyine twatekereje. Nk'ubu hariho na projet dufite y'abantu bakora mu dukiriro. Urabona igihugu cyacu kirashaka guteza imbere imyuga, kigafasha n'abantu batoya kugira ngo bagire ubwo bumenyi ngiro bakora imyuga bibesheho. Ariko nabo twaravuze dutse wa muntu bari abantu bakoresha amaboko arya ari uko yakoze, niba atakoze biri bugende gute. Nuvuga ngo nabo dufite projet, wenda niba tubona umwanya tuzaza kwivugaho, gusa twari twibanze kuri nkunganire y'abashoferi. Y'abandi zigiye zigira amazina nk'ubwiyo ngiyo yo mu dukiriro yitwa Kabando k'iminsi, nabwo ubwo tuzagira umwanya tuze kuyivugaho. Mbese tugenda dukora, nababwiye ko twavuye mu bya kera, tugenda dukora produit dukurikije itsinda ry'umuntu tugiye kwikorera, dukurikije icyo akeneye, dukurikije n'ubushobozi bwe. Ntabwo dufata produit imwe ngo tuyijyanire ku bantu bose, kuko abantu bose ntabwo bafite ibibazo bimwe, nta nubwo bafite n'ubushobozi bumwe bwo kuyigura. Buri bantu rero tugenda tubakorera produit. Wenda tuzagira igihe tuza kuyibabwiraho nayo tuyimenyesha abanyarwanda. Ariko nk'ubwo muri abo bashoferi twari turi, yaratangiye kubabwira mu modoka manini, nicyo gituma nababwira ngo twabashyize mu byiciro dukurikije ubwoko bw'akazi bakora. Ubwo no kuvuga ngo wa mushoferi munini yaratubwiye, twabanje kuganira nawe akatubwira ati ariko njyewe numva nka 500,000 mu gushyingura uwanjye bitampagije, nta buryo kimwazamura wenda kwa kuri miliyoni nkaba nakongera umusanzu. Turavuga tutukize tutabikora, turabikora. Ni uvuga ngo uko bigenda bizamuka umuntu, mbese twashyizeho ibyiciro byinshi umuntu akajya hashoboye. Utanga 3 hari ibyo agenewe, utanga 5 hari ibyo agenewe, utanga 7 hari ibyo agenewe, utanga 10 hari ibyo agenewe, biterwa n'ubushobozi bw'umuntu. Nanone uko ugenda utanga amafaranga niko ibyo wishingiye bigenda bizamuka. Nicyo gituma twabishyize mu byiciro. Naho ubundi rwose mushonje muhishiwe mwese, ubu wenda uzajya kubona uze nkubwira nicyo twageneye abanyamakuru dukurikije ibibazo muhora nabyo. Rwose turi mu nzira kandi turimo turabikoraho. Kandi ikindi nashaka kongeraho nuko byose duteganya kubikora mu ikoranabuhanga. Nta bintu byo kongera kujya mu mapuro, nta bintu byo kongera kuvuga ngo ngwino ku kazi ukora ibi, ngwino ufata amafaranga habaye ikigoya. Turi mu mushinga turimo gukoranaho n'ababishinzwe, RURA, MTN, kugira ngo byose be digital. Niba ushaka kubijyamo ujye kuri telefone yawe wishyure, ubone message, utubonye amafaranga yawe, wishingiye ibi n'ibi. Niba ushaka gukora ibi kora gutya na gutya, nihaba impanuka utwohereze kuri telefone, amafaranga tuhereze kuri mobile money. Ibintu byose digital, bya bintu bya kera oya, turashaka yego, turashaka tugendeye ku mahirwe igihugu cyacu kiduha yo kuba dufite ubu ikoranabuhanga rishoboka, natwe rigire icyo ritumarira, tubyungukiremo n'abanyarwanda batungukiremo. Reka tubanze dufate akaruko gatoya cyane, mu kanya tuze kugaruka nanone ariko iminota yo kwakira amatelefoni igiye kugera, kandi abantu barimo guhamagara rwose reka tubashimire ko murimo kubitwereka ko mudukurikiye muri benshi, ko abantu murimo gukomeza kugenda muhamagara cyane kandi tukabibona. Reka rero nsabe Eric kubanga bw'ibyuma dufate akaruko gatoya, none mu kanya duhite tugaruka. Maze ndarirara amajoro arisukiranya, iminsi irashira indi iratanga utegereje. Reka nkwereke ababyeyi maze baduha umugisha twibanire. Nguye iryo mu museso, nguye rirashe neza irisusurutsa abagenzi.
nguyu w'ingabiye nguyu wo ngabiwe rugaba we ndagushima ngwino nkundirwa kurusha ngwino barute bose uwera wo mu magaju uwera wo mu magaju ko rwagiriza bigarama hariya mu rukari wabo w'indashyikirwa intambwe ya gito rushinjagire. Ikiganiro cyacu kiganiro n'uruye nkuko mwakomeje kugenda mubyumva ndetse nkuko mwabisobanuriye. Turi kumwe na Prime Life Insurance ndetse tukaba turi kumwe na Driver Emergency Fund. Turimo kugenda tuganira ku bintu bijyanye n'uburyo bwo kunganira abashoferi muri rusange. Ahangaha nkuko nakomeje kugenda mbikubwira, u Rwanda ubuyobozi bwiza dufite bukomeza kugenda bushakira buri munyarwanda ese koko ni igiki kigomba kumubera, u Rwanda rumubereye n'uruhe. Rero agomba kubaho mu Rwanda rubereye kandi rumuha kwizigamira, rumuha gushyigikirwa. Tukiri kuri iki kintu cy'umushoferi mwari murimo kuvuga ko mufite n'izindi produit runaka mwagiye mugira, wenda tuzagenda tuzigarukaho mu gihe kizaza. Ariko noneho Shaste, reka tubanze turebe uyu mushoferi. Tuzi ko tanto yaraye Nyagatare, tanto yaraye Musanze gutyo. Ese uburyo bwa coordination no kugira ngo mubashe kubageraho koko nkuko iri korana aho ubuhanga wenda rindi muteganya ritaragerwaho, ntago byaba ari ibintu bivunanye. Se umushoferi arasabwa iki? Yes. Abakeneye ajyahe kugira ngo koko turebe ese cyangwa hari izindi strategy mwakoresheje kugira ngo mubashe kumugeraho? Yego. Murakoze. Murakoze kutubaza ikibazo cyiza. Dufite aho dukorera hano muri Mike, yaba Prime Life Insurance niho ifite icyicaro gikuru, ni naho ikorera mu Rwanda, bakuru bwaho no gukorera. Natwe dufitemo biro hari muri Mike, noneho turakorana bya hafi ku buryo iyo umushoferi agize ikibazo, dushimira n'abashoferi basigaye baza bakava kuri Prime bakaza ifata mubanze mudusobanurire tujye twishyure ibyo tuzi kandi tubona ko hari abantu benshi bari kugenda babwitabira. Ikindi hari nimero twashyizeho, tugira amanimero ahoraho bitegura kugira ngo buri muntu wese aho yaba ari ashobore kuduhamagara avuga ati ngiri ikibazo Nyagatare, ngiri ikibazo mu yindi ntari yari yose. Icyo gihe ahita haba ubufasha turi bumuhe. No kuvuga ngo iyi insurance ni uburyo bw'uko twakoze uko dushoboye kugira ngo umuntu ajye ahamagara gusa, noneho Driver Emergency Fund abagent ifite yoherezemo kugira ngo bamenye raporo y'ibyabaye hakurikije ibijyaniranye n'ibyo polisi idusaba cyangwa izindi nzego, habaye impanuka cyangwa ibindi biza byagwiriye umukiriya wacu. Noneho ayo makuru naboneka tuyashyikirize Prime nk'umufatanyabikorwa wiyemeje kugira ngo yishyure uwo mukiriya. Bibe ngombwa ko natwe noneho idutuma kugira ngo twongere tubungabunge ubuzima bw'uwo mukiriya, cyane cyane ku bijyaniranye n'aho baba bari. Dufite abagenti abo twakwita nk'abaja commercial, baba bari impande n'impande, muzagenda munababona, baba bambaye imipira myiza ya Prime Life Insurance n'amapantaro y'umukara, kandi batwara abahuguye ku buryo baganira n'umukiriya bakamusobanurira. Hari amafomu babuzuriza, noneho nyuma yaho tukabasha kuba twayakira uwo mwirondoro wabo. Twari twavuganye n'ubuyobozi bwa Prime yuko akenshi mbere y'iminsi 5 bazajya babona na SMS bibutse babwira ati ubu cyagiye cyawe cyo kwishyura umusanzu kirageze, kugira ngo abyibuke. Natwe turabahamagara bakaza bakishyura. Ni niyo gahunda duteganya kugira ngo tujye tubafasha. Ikindi navugaho kinashimishije nuko ubu bwishingizi ubundi tugira nk'akantu ka promotion. Shimira n'umuyobozi Victoire Bamure ndetse n'ubuyobozi bafatanyije, bararebye baravuga ati nko ku muntu ushobora kwishyura umwaka wose, reka tumukorere discount, tumugabanyirizeho. Ngira ngo twamugabanyirijeho amezi abiri yose, yishyura amezi 10 ibihumbi 30. Tuvuge niba ari umumotari akavuga ati ibihumbi 30 ati ngewe bwishingizi ivatiri 50, kwasteri ni 70, n'izindi 100 ku mwaka. Ariko reka mvuge nko kuri ako ka 30, kuko ntitunakuraho yuko nubwo ubu bwishingizi buri mu byiciro bitandukanye, hari umuntu ushobora kuba anatwara wenda imodoka nini akavuga ati ariko ngewe
ndumva nakibonera kakandi kajyaniranye n'ubushobozi bwanjye ntabwo tumusubiza inyuma nawe turabumuha bitewe n'uko ubwo bushobozi bwe afite naza akatubwira ati ngiye kwishyura umwaka wose turamukuriraho aya mezi 2 aho kwishyura 36 yishyura 30 urumva ni akantu kaba karyoshye kandi kageze ikibazo warumbaje rero nuko twashyizeho uburyo bwose bushoboka kugira ngo umukiriya aduhamagare ndene mu twemera izo nimero turaza kuzitanga mwahita muzitanga kugira ngo kuko iminota yatujyanye ni ukuvuga ngo kuri nimero izwi yemewe ya Prime Life Insurance ni 1320 niyo akenshi dukunda itishyurwa ariko nimero Drive Emergency Fund kugira ngo bashobora guhamagara igihe cyose cyose hari 07 80 81 2 ukuvuga ngo 07 80 81 cyangwa 07 81 15 noneho rimwe enye 07 81 15 rimwe enye cyangwa hari na nimero akenshi yanjye nkunda gukoreshwa benshi bakunda no kumpamagara 07 88 31 43 nuvuga ngo ziba zifunguye ku buryo atari nge witabye nizo zinda abakozi dukorana bazitaba ku buryo nta kibazo rwose ikintu ngiye guhita mbazo wenda ndahita mugeraho nari ngiye kumwunganira ku kibazo wari umubajije yego ngo ni gute abashoferi bose batugeraho strategy nizihe ubundi tugira imana kuko mu Rwanda amatsinda menshi akorera mu mashyirahamwe n'abashoferi rero ntabwo basigaye nabo bakorera mu mashyirahamwe anyuranye buri hantu hose ugiye ushasanga hari ishyirahamwe ikintu rero kinini dukora nuko dukorana n'abayobozi b'amashyirahamwe noneho tukagenda tukabaganiriza iyo projet bakumva aho twagiye hose nta numwe wayisubije inyuma bakumva barayishyigikiye noneho akaba aribo banadufasha no kugera ku bashoferi bafite ukuntu nyine kubera ari bo babakoresha bavugana nabo bakomunikana nabo bagahita banyuzamo iyo message bakabaha nimero zacu noneho bikeneye akaduhamagara ariko nanone yabuze bibabwira shase dufite budget benshi bagera ngo ku 150 bari muri iki gikorwa cyonyine cya nkunganire abo bagent rero nabo twagiye tubashyira ahantu dukurikije aho amatsinda y'abantu bari wagera muri gare Nyabugogo urabasanga mu magare yose urabasanga no mu ntara no kuvuga ngo naho twagezeho kugira ngo abantu bose tubagereho hanyuma rero nanjye kubera ko ari twe dukora ubwo bwishingizi ngira ngo byabyiza nanjye ntanze telefone yanjye ni 0788 33 83 55 ni telefone yoroshye cyane dushobora kubaha ibisobanuro tukiri ahangaha umwe yahise avuga ati muraho ikiganiro cyanyu nagikunze cyane muze kumpa detaye ku bwishingizi bw'abanyeshuri ba secondaire wenda tuzabifatira umwanya ariko kubera ko iminota yatujyanye yafata nimero yanjye 0788 33 83 nyuma dusohotse nakampamagara ibisobanuro byose akeneye arabibona murakoze cyane tugana ku musozo turacyakomeje reka ndebe shaste Prime iyo ugeze mu karere runaka uyisangayo suggestion cyangwa se ubwunganizi natanga haramutse habonetse nk'abantu bafite capacity yo gukorana na driver emergency fund byibuze hamwe icyicaro branch ya primary nabo bakashaka office ibafasha ifatanya namwe ni igiki mwakora twiteguye kubashyigikira kuko ubundi ngira ngo usibye kuba naje ndi mu kwaha kwa Prime Life Insurance hari igihe kizagera nabyo baragushyigikiye bakambwira ati igihe dukora ibihuje na plan mufite nshimira umugabo witwa Emmanuel Clisse Havugimana ndetse hari n'undi mudamu witwa Rosa Iribagiza hari n'undi witwa Muneza Olivier abo ni bamwe navuga ngo bari muri board ijyaniranye ya Drive Emergency Fund nuvuga ngo hari ibindi bateganya gukorera abakiriya bacu wenda tuvuge nk'amakoperative hari agiye atwegera akenewe ngo tubafashe kugira ngo babone ibinyabiziga byabo bwite bashobora kwishyura mu gihe kirekire wenda tuzabisobanura mu gihe kirimo nitubona umwanya ariko nuvuga ngo Drive ikigamije no kugira ngo dukorane n'amabanki hari nk'iyo mujya mwumva bita Jari Holding Bank mu bantu bayivuzeho bwa mbere bakinayitekereza iriya banke kuko cyane iz'ubuzima bw'abashoferi twifuza ko n'ubundi ushobora kuzaganira yaba
ba nyirayo. Ntacyo nshobora kuzabatumira nkagutumira nkabwira Bishop nawe cyane rwose twaranavuganye ubushize ngira ngo twaraho twari kugana nuko wenda bitakunze neza ariko twifuza ko twakorana nabo kuko aribo bazi ubuzima cyane bw'abashoferi. None hari n'izindi banke ngo atari ngombwa na kuzivuga hano ngo kutazamamaza cyane ariko twifuza ko hari banke twifuza gukorana nazo kugira ngo niba hari koperative y'abashoferi yifuza ikavuga ati twakoraga ariko dukeneye imodoka 10 dukeneye imodoka 5 tubereke uburyo nabo bashobora kwigerera kuzibona ku giti cyabo bihereyeho ku bushobozi bwabo bakigira ku buryo mu mezi 6 umwaka bashobora kubona ibinyabiziga byabo n'abamotari bakabona izabo batarenze bya byo kuvuga ngo afite ngo moto ngo y'umuntu ngo bapatanye why not nawe atagira moto ye akayishyura wenda mu myaka 2 cyangwa ingahe amamodoka mu myaka 5. Ibyo nibyo twifuza kugira ngo dukorane n'izo banke nziza zidufashe kugira ngo dufashe abantu. None icyo warumbaje rero mu ntara rwose ahantu Prime izajya iri gukorera kuko abakiriya n'ubundi twifuza gukorana nabo turateganya ko natwe tuzajya tuhagira umwagenti. Murakoze cyane. Dusoza madame ndakeka wari ufite naringiye kumuhumuriza kuko ntabwo ntekereza ko tuzakorana kuri mwunganire gusa. Turamufitiye amaproje ni ukuvuga ngo twiteguye gukorana nawe igihe kirekire aho tuzaba tumukeneye cyane cyane ko twebwe dufite ayo mabranche ya franchise ahantu hose mu gihugu tuzajya dukorana nawe nta kibazo. Urumva ko ndakubanije. Turimo kugenda tugana ku musozo. Noneho reka mabwire ko abantu mwakomeje kugenda muduhamagara mubishoboye noneho mwakohereza mwaduhamagara tukaganira namwe mukagiye mu minota dusigaranye mikeya mu gihe nta muntu turakira kuri telefone. Prime Life Insurance hari umuntu ushobora kuba yegereye televiziyo ye muri kano kanya aribwo akegera aribwo kiza gukurikira ikiganiro Rwanda rubereye umuturage noneho umunyarwanda muri rusange arasabwa iki kugira ngo agane Prime Life Insurance? Umuturage w'umunyarwanda arasabwa gusa kujijuka kuko Prime Life iri ahantu hose mu gihugu. Wenda nuko ntabona tutashoboye gushyiraho amabara yacu kuko ahantu hose hari ibiro bya Prime umuntu abibona ari nko muri metero 100. Kuri brand turi abambere twavuye ku kejo ahantu hacu hariranga. Dufite abagenti usibye nabo bakora kuri iriya nkunganire n'abandi bagenda bavuga ama product yacu kandi muri Prime twavuye ku kejo ntabwo tugikora bya bindi bya kera ni udushya gusa no kugira ngo wenda si ukwitaka ntabwo Prime imaze igihe kinini ibaye Prime ariko nko mu myaka 2-3 ishize ikoze ibyo abamaze imyaka 30 bakoze kubera nyine ducuruza ibintu bishyashya dukora produit iberanye n'abantu. Ntabwo dufata produit imwe ngo tuyicuruze ku bantu bose tureba ikibereye abantu. Umuturage arasabwa gusa kutugana cyangwa guhamagara tukamuyobora icyo gukora ubundi akaba afite ubwishingizi akaba afite amahoro mu mutima kuko ubwishingizi butanga amahoro mu mutima. Ntabwo uhangayika ntabwo uvuga ngo none se ningira ikibazo umwana wanjye aziga gute, ningira ikibazo nzajya kwa muganga gute, ningira ninsaza nzabaho gute. Ibyo byose birashoboka kubiteganya kare kandi iyo bitangiye kare ntabwo bihenda. Kandi burya mu Kinyarwanda ntabwo umuntu arindiriza ko ibintu bibe ngashaka igisubizo. Ubundi mu Rwanda nk'intore dushaka ibisubizo mbere kandi tubyishatsemo. Nagira ngo rero gusaba tugane guhamagara gusa birahagije kugira ngo ubone igisubizo cy'ikibazo ufite. Gusa nanjye reka mbibutse ko wabuze umuranga heze. Shaste twagiye noneho mu minota ya nyuma wenda ngo umwanya. Ese ni igiki noneho murimo guteganyiriza abanyarwanda? Akenshi njya ngo barahishiwe kuko turi mu ntangiriro ariko Prime ni ikigo gifite izina rikomeye nanabashimira cyane uburyo bemeye gukorana natwe Prime Management Firm kandi tubizeza ko tuzakomeza gukorana neza nkuko badusezeranyije ko hari izindi product bazagenda baduha buryo iyo ukoranye n'ikigo gikomeye gifite izina nawe urakomera. Ikindi navuga nuko abanyarwanda tuzabaha ibyo twumvikanyeho. Burya niba hari ikintu kibaho kibi no kubeshya abantu ntubakorera ibyo wababwiye ibyo wabasezeranyije. Tuzabereka plan dufite nk'ikigega tubagezeho ubwishingizi turi gucuruza kuva muri Prime. Noneho niba twemerera tuzakorana neza. Nkuba kantu nshimira na Prime nuko urabona nk'aya makarita
ni gake ushobora kubona ikindi kigo cya assurance gitanga ikarita. Tumenyereye ngo ibipapuro binini ukuntu ukajya ugenda ukibaza niba uri bugitware, ariko tuvuga uramutse ugize ikibazo ufite ikarita nk'iyi n'umuntu wakubona ahita avuga ati hari 50,000 by'uko uyu muntu ari bufashwe mu bitaro. Urumva ni ikosora, ni akantu keza cyane. So nshatse kuvuga rero twiteguye komeza gukorana nayo, kandi abanyarwanda tubahishiye ibintu byaneranye byinshi n'ubwishingizi hamwe n'iby'icyo kigega kizagenda kibagezaho. Twavuga turabashimira cyane kandi uburyo bakomeje kubyitabira, kandi natwe dushimira namwe BTN ku buryo yemera guteza imbere ibijyaneranye n'ibibera mu Rwanda, kuko u Rwanda rubereye ni u Rwanda nyene abantu basangamo ibintu byatuma bishobora kubafasha mu biroho yabo ya buri munsi. Umuntu agatangira umunsi azi uko igihugu kiri kugenda, azi uko ibintu bimwe na bimwe biri kubafasha mu biroho ya buri munsi. Tunabonaho n'umwanya wo kugushimira wowe navuga uyobora iki kiganiro n'abo mufatanya timu yanyu, televiziyo muri rusange. Ni ukuri mugeze ibiganiro byiza ku banyarwanda, kandi turabashimira cyane. Nubwo umuyobozi mukuru yari kubivuga ushinzwe ubucuruzi yabizeza ko uko tuzagenda tumarana igihe tuzagenda dukorana, ariko nkanye nk'umuyobozi wa Drive Emergency Fund uburyo baravuga ngo uwo mubanye mutangiranye niwe muzasuzane yakubereye imfura. Ngiye ku bwanjye ruhande fatanyije nabo navuze Rose Ribagiza, hakaba Chris Emmanuel na Muneza Olivier n'abandi tuzafatanya. Ni ukuri twiyemeye ko tuzakomeza ko BTN tuba hafi cyane. Murakoze cyane kandi reka tubashimire ubwo namwe mwaye abafatanyabikorwa bacu. Kuba abafatanyabikorwa ntabwo ari ibintu bisaba kapitali ndende, ahubwo ni ukumvikana tukagenda dufatikanya muri rusange. Reka rero nshimire abatumirwa banjye, reka mbashimire mama muri Prime, nshimire Shast, namwe mwese mwari mudukurikiye. Reka tubashimire kandi tubabwira ngo tuzongera tubatumire, nitwongera kubatumira muzaza muvugana ku zindi product. Yango basabe kasugonda kamwe ndagira ngo mbwire abanyarwanda batwumva n'abandi bazagira amahirwe yo kumenya Prime yuko ni ijambo rimwe gusa mbabwira: teganyiriza ibyejo uyu munsi, ntutegereze ko biba, utekereze ko biteganya. Ibyejo ubiteganya uyu munsi, ubundi Imana ikaguhungisha. Murakoze cyane. Reka rero mbashimire mwese mwari mudukurikiye, nshimira equipe technique yose yamufashije, Eric ku buhanga bw'ibyuma ndetse no wadufashe kuri kamera. Mbabwira ngo Imana ikomeze bamugisha, kandi mbabwira ko ibiganiro u Rwanda rubereye cyangwa se ikiganiro u Rwanda rubereye nkuko babidusezeranyije, nitugira umugisha tuzakomeza kubana na Prime ndetse na Drive Emergency Fund. Babwira ngo ikiganiro nakagaruka. Bye bye, ciao ciao. Narimana Jean Paul. Bye.